majeure bifata burya waza ubukoze do twese mi si so re ra mi buga so zikeza karusororo namonye ibintu byinshi cyane ariko nabyo nshimishije umwana nahabonye navuye i Kigali nitemberera nyuri Kanombe hamwe na Ndera ngera ku gasozi keza cyane kitwa Rusororo ku gasozi keza ka Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane ariko nacyo nshimishije umwana nahabonye navuye i Kigali nitemberera keza cyane kitwa Rusororo uwo mwana nabonye Rusororo n'umwana mwiza w'inzovu uringaniye ndoroye n'inseko ye byiza cyane bigirwa na bake muri iyi si ku gasozi Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane ariko nacyo nshimishije umwana nahabonye umwana nahabonye umwana nahabonye umwana gasozi keza ka Rusororo ni indirimbo nayo abantu benshi bakunze bakabara nari barayidusabye ariko twazabereka uburyo bayicuranga ku gasozi keza ka Rusororo ni indirimbo rero nayo itagoye ni ugucurika note zonyine gusa ni do ni so ni fa akaza no kuzamo ra mi ner gutya ushobora gukoresha do bare ushobora gukoresha do iyo mpamvu akore simple waho ukajya muri so ukajya muri fa ukaza no gushyiramo na ra mineri cyangwa se ugacuranga gutya do bare ku gasozi keza ka Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane ariko nacyo nshimishije umwana nahabonye anga yutangire muri do utangira muri do ukaza kuza muri sore akabari gukurikizaho bwa kabiri akabari note ya kane ubwo ni note ya gatanu ni rimwe gatanu kane ugaruka ugaruka kuri rimwe urumva ari uko nguko urumva ngo icuranze gutya ku gasozi keza ka Rusororo do nabonye ibintu byinshi cyane so fa ariko nacyo nshimishije umwana ugo dushyiramo ra mine umwana nahabonye hano umwana nahabonye uvuga ngo ukubita do do gutyo uyikoza muri fa gari nitembera nyuri Kanombe hamwe na Ndera ngera ku gasozi keza cyane kitwa Rusororo nabyo ni ugukurikiranya amanota ntabwo ari ibintu bigoye amanota wayafashe n'ijwi ugenda ujyanisha n'ijwi gutyo gutyo uwo mwana mwiza n'umwana mwiza w'inzovu uringaniye
yasekuye byiza cyane bigirwa na bake muri iyi si. Ku gasozi keza ka Rusororo nabonye byinshi cyane, ariko nacyanshimishije nk'umwana nahabonye, nk'umwana nahabonye. Nibyo ngibyo. Noneho hari akantu, hari akandi kantu ducuranga hari inyuma iyo biriya twita ngo ni monte bita kuzamuka, uvuye muri note ugahita uzamuka. Ni ukuva muri uva muri do ugahita ukurikizaho re note ya kabiri ikurikira re gutya ugahita ujya muri re. Ku gasozi keza ka Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane, ariko nacyanshimishije umwana nahabonye, umwana nahabonye. Iyo uzamutse twari turi muri do, kubera ko do do re uhita uva kuri do ugahita ujya kuri re, akaba ari tuhinduriramo note. Noneho note zihita zihinduka zikaza noneho ari tukareka kuno no gukina do fa so cyangwa do sol fa, ahubwo tugakina re ra na so. Mineri yayo tugahita dushyiramo fa fa dieze mineri gutya. Nahabonye umwana burya nahabonye, nuko nguko wava muri re twatangiremo ugahita ujya muri re. Reka na mbere reka akantu gatoya mbere ko nsoza kugira ngo muhite mubyumva. Nuvuga ngo iyo uri hano muri do gutya hanga uwo mwana, cyangwa se reka dufatire kuri refure. Ku gasozi keza ka Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane, ariko nacyanshimishije umwana nahabonye, umwana nahabonye. Ugatuye muri gasozi keza ka Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane, ariko nacyanshimishije umwana nahabonye, umwana nahabonye, umwana nahabonye. Ngo ahangaha uri gucuranga gutyo, uhindura note ukajya muri note ikurikiyeho ugahita ucuranga, ugahita ucuranga muri ama note agendana n'iyo note yindi uhinduye ugiyemo. Numva ari ibyo ngibyo, ntabwo ari nabyo ari ibintu bigoye, ni ibintu kubera ko aba ari video, ni ibintu ugenda usubiza inyuma ugasubiza inyuma wongera ugaruka gutyo gahoro gahoro, ukagenda ubyitegereza neza bihita biza. Cyane cyane ku rwego tuba tugezeho ntabwo ari urw'abantu baba batangira, ni abantu basanzwe bafite ibintu baziho, ahubwo ari ukugenda bazamura ubumenyi. Reka tubashimire rero, mukomeze mwige amasomo meza cyane, kandi mukomeze mutere imbere mu muziki. Imana ikomeze ibane namwe. Reka tubasezereho, ahasigaye ni akagaruka. Ciao ciao.